Nahagana isa saba n'igice z'ijoro nibwo bamwe mu batuye mu murenge wa Nyarugunga ho mu karere ka Kicukiro mu mudugudu wa Kibaya batunguwe no kumva induru muri aka gace, bajya kureba bagasanga iri kuvuzwa na bamwe mu basore babiri babaga ku nzu iri kubakwa muri aka gace, bagasanga batemaguwe amaboko na bamwe mu bagizi ba nabi batigeze babasha kuba babona nk'uko bisobanurwa na bamwe mu baba batabaye. Muri rusange ngeze aha ngaha masanga ribu zihagaze, ngerageje kubaza bambwira ko ari abazamu batemwe ngo n'abagizi ba nabi batazwe. Ubwo ribu ndi kubona iri kubikurikirana, ubwo dutegereje kugira ngo turebe icyo ngo bamutemye ikiganza ngo bamutema no mu nkokora. Ntabwo uko byagenze ntabwo uko byatangiye twabibonye, ariko twumvishe induru, induru imwe gusa ariko abaturanyi bose babyumvishe. Hanyuma rero twumva induru ingo zose zabyumvishe, kuko nyine mu gihe twari turimo gutekereza ngo twibaza ahantu induru ivugiye, nibwo uwo mwana yadandabiranye ajya kuri kiriya gipangu arakomanga, akomanze umudamu uhari arampamagara ati uri kumva se wumvise iyo nduru? Noneho ndamubwira noneho akimbaza undi nawe ari kudandabirana agana ku muryango w'iwanjye, ngiye kubona mbona ni uwo nguwo kuri etaje kandi nari muzi. Nuko noneho rero mbona niwe, abantu bose ubwo bari bamaze kuza tubona bigenze uko nguko. Oya, ariko bamukomerekeje cyane. Bari babiri. Abajura se ari ikintu bigeze batwara? Ntabwo twabimenya kuko ntabwo tuzi ibintu biba muri iyo nzu, kuko abo bana bari bashyashya, ntabwo nta bantu bari bafitanye amakimbirane nabo, wenda ngo cyangwa akaba atari n'aba bana bakunda kugira ikigare ubona baba bari kumwe, mbese ngo ubona ari wa mwana udashobotse. Bakomeza basaba ko ubuyobozi bwakagombye kuba bwakaza umutekano muri aka gace. Mu kijyanye n'ubujura hano muri aka gace nta byari bihari cyane, umutekano warusaga nk'aho usa nk'aho ari mwiza, ahubwo tukafata amakuru batubwira ko hari abantu batera ngo za masakiyo ngo bagatema abazamu, tukaba dufite ubwoba ko ari bo baba barimo kwambuka bakaza guterana Nyarugunga. Muri rusange ni ukuvuga ngo umutekano wakagombye gukazwa, naribu ikagerageza gukurikirana ibyo bisambo biri gukora. Niba ari n'ibisambo niba n'abagizi ba nabi nta wamenya kuko ntacyo bahibye, bakadufasha bakadutera inkunga mu byerekeranye n'umutekano. Ubu ngubu twebwe dukeneye umutekano kuko urabona ntabwo haraturwa cyane, urabona niyo abajura bibye hano mu muhanda bamanuka bagana ahangaha. Urumva dukeneye gukaza umutekano. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugunga Uwamahoro Geneviève nawe akomeza ahamya iby'ubu bugizi bwa nabi, ndetse akagira n'ubutumwa agenera abaturage bahatuye muri rusange. N'abagizi ba nabi baje ku nzu ya shanse yubakwaga itaruzura, ariko yayibitsemo n'ibikoresho byo kugasangamo, abazamu babiri barabatema, ari abo bazamu batwawe kwa muganga, turacyashakisha abagizi ba nabi ko baboneka kugira ngo bakurikiranwe. Abazamu batabaje, abantu batangiye gutabara nabo abagizi ba nabi bahita bagenda. Ubundi umutekano uhagaze neza muri Nyarugunga. Ubutumwa dusaba duha abaturage ni ugukomeza gucunga umutekano, gukomeza kwicungira umutekano no kureba abantu bose binjira mu mudugudu batazwi, kugira ngo abagizi ba nabi bashoboye kwinjira hariya muri iriya nzu yubakwa, turacyakurikirana niba bafitemo ikibazo, kugira hari uwo bari bafitanyemo ikibazo, ariko abaturage bose turabasaba gukomeza gucunga umutekano no guhumura ko inzego z'umutekano zirahari, zirakomeza zikurikirana abo bagizi ba nabi ko bari buze gufatwa. Ni mu gihe kuri Uhagirimana Vedaste ndetse na Nzabagerageza Filimini batemaguwe n'aba bagizi ba nabi bajyanywe kwa muganga, gusa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukaba rwari rugikomeje gukora iperereza kugira ngo aba bakozanye amahano bashobore kuba bafatwa. Remy Ngabonziza, BTN TV mu murenge wa Nyarugunga. Iminsi 335 iberaho amasaha make ngo umwaka w'2022 ugere ku musozo. Bamwe baturage mu mujyi wa Kigali bavuga ko ngo basubije amaso inyuma usanga rwari urugendo rurerure, bityo ko n'imiteguro y'umwaka mushya kuri bamwe ihagaze nabi, mu gihe abacuruzi mu masoko ngo bari kwicira isazi mu maso kubera ko abaguzi ntabo bitegura iminsi mikuru. Bonane
irakonje yego kubera ko arimo nakavura n'ubukonje murabibona abantu bose barifubitse ariko kubera ibintu bya covid ya 19 yadukomye mu nkokora covid yadukoze mu nkokora kandi twabuze n'abantu benshi kwabuze umuntu abantu benshi cyane harimo nk'abantu twakundaga cyane nka Nkusitoma cyangwa umukecuru abantu bakunze cyane kuri za media twakunze cyane witwa Nyiramandwa ariko umuntu watubabaje cyane no witwa Yanga kwa Bravani n'abandi nkabo ngabo nabo twagiye tubabura abahanzi benshi twabuze abantu bi twabuze abantu benshi muri iki gihe impanuka zabaye nyinshi ibintu byinshi mbese ku buryo uyu mwaka ntabwo wabaye mwiza cyane nkuko twadukuriye kubivuga ariko uretse na covid n'ubutaka nabwo bushaririye ntabwo bwatumye abantu beza cyane uyu mwaka wari ugoye kuri twege nk'abacuruzi byinshi byari ku isoko ibiciro byari bihenze natwe ducuruza hari harimo imbogamizi nyinshi cyane kugira ngo amafaranga aboneke ni ukuvuga ikintu cyatumye ku isoko bihenda ni ibintu byerekeranye n'imisoro n'ibintu byerekeranye no ku bijyanye na transport kuri ubu biragoye nta n'amafaranga ariho ukuza tukirirwa twicaye wabona make yo gacyura yo ngayo mo difference cyane kuko indi myaka natwe twaranguraga byinshi twitegura yuko tuzabona amafaranga ariko ubu ngubu nta bakiriya bahari ntiwamenya ko ari turi no mu minsi mikuru yewe hano tubyicaye iruhande nta mafaranga arimo mu isoko amafaranga ntayo hariho ubukene pe ntabwo wagenze neza ukurikije rira ruzuba rwavuye n'uyabonye ntabwo yaza kugura imbuto abanza kujya guhaha ibyo yihera abana wagenze nabi pe ukurikije imyaka indi myaka yashize twajyaga tubona akazi tugakora tukabona biragenda ariko ubu ngubu ntabwo bigenda imbuto zirahenze kandi n'amafaranga ari turahendwa kubera n'aya makaribiri agiye azamuka iyo bivuye biza bihenze bigashyiraho na esanse n'iki bikagira aho ngaho bihenze kandi nta mafaranga ahari harimo ikintu navuga cyabayeho nk'umusaruro w'igihugu ibijyanye n'ubuhinzi populasiyo nyinshi ni abahinzi bagura ikintu runaka kuko nabo bafite icyo besheje bagurishije rero habayeho amapfa mu bice bimwe na bimwe by'igihugu bivuze ko gutunga ifaranga k'umuturage abona icyo ahahira mugenzi we waranguye hirya no hino habaye imbogamizi y'ubukene n'iki mu gihe ibiciro ngo ku masoko byakomeje ngo kugenda bitumbagira icyifuzo cyabo basaba ko leta yareba aho izo mbogamizi zituruka iki kibazo kigashakirwa umuti icyifuzo dufite ni uko leta yareba aho imbogamizi ziri ku baturage bagashaka icyo badukorera natwe kugira ngo byibuze tujye tubona uko twatunga ingo zacu tukabona byibuze n'ayo mashya ariko tuvuga ko twayabonye ariko ubu ngubu biragoye cyane kereka hari karibira yongeye ikamanuka iyo igabanutse ibiciro nabyo bisubira hasi ari ubukene ntabwo buzatwafatanyije ari inzira ntabwo izatwafatanyije ibintu byose bizagenda neza umuyobozi w'umujyi wa kigali Pidanse Rubingisa kuri izi mbogamizi avuga ko nk'umujyi wa kigali ufatanyije n'izindi nzego zitandukanye zahuriye hamwe kuri iki kibazo gishakirwa umuti ku biciro by'ibiribwa rero mu minsi ishize twahuye nabyo koko kubera bimwe byashoboraga kuba byava hanze ariko n'ibiciro by'ubwikorezi bishingiye kuri ku bya esansi na mazutu bikaba byatuma n'ibiciro by'ibiribwa cyane cyane hano mu mujyi biza guhenda cyo tumaze iminsi tubona nuko ibiciro ubundi byatangiye no kugabanuka ari ibiciro by'umuceri uhingwa mu Rwanda ari ibiciro by'ibishyimbo ndetse turanateganya cyane tumaze iminsi tukorana inama na Minisiteri y'Ubuhinzi na Minisiteri y'Ubucuruzi n'uturere dutandukanye tw'igihugu kuko umujyi ntitwahinga ibikwiye abanyamujyi biva mu ntara byinshi umusaruro uteganijwe umeze neza biratanga icyizere ko noneho bizanagabanuka kurushaho mu minsi iza mu kwa kabiri abantu batangiye no gusarura kuva ku mwaduko w'icyorezo cya covid-19 niho hatangiye kumvikana izamuka ku biciro ku masoko ndetse binagira ingaruka ku ishoramari ariho na magingo ya zimwe mu ngaruka zikigaragaza Jean-Pierre Kamanzi BTN TV mu mujyi wa Kigali n'amarushanwa ategurwa na kampani yiswe Urutozi Challenge ahari amarushanwa aje ku nshuro yayo ya mbere mu mujyi wa Kigali bamwe mu bayitabiriye bashimangira ko usibye gususurukiramo nk'urubyiruko ari no mu rwego rwo kwihangira imirimo dore ko batatu baje ku mwanya wa mbere bashyikirizwa ibihembo
mu Rwanda dance tifata nkaho ari ingira kamaro kuri twebwe. Aka kanya rero rutozi challenge bigiye kumfasha biratuma menyekana muri rusange kandi nanyungura ubumenyi kuyo mbonye bagenzi banje babyina nanye mba numva kuri njyewe nanje numva dance yanjye ngo igomba gutera imbere. Mbyina style nyinshi, mbyina afro house, mbyina house, mbyina dancehall, mbyina contemporary, mbyina b-boy, mbyina na popping na locking. Igihe cy'ibiruhuko akenshi na kenshi tuba turi ku ishuri turi gusubiramo amasomo, ariko nyine muri iki gihe cy'ibiruhuko tuba turi kuruhuka mu mutwe, turi kwitegura uburyo twasubira mu masomo, ariko nyine tukabanza tukanaruhuka mu mutwe twishimisha turi no kubyina. Bigiye kudufasha nyine kuba nyine twagaragariza abantu icyo dushoboye, nka gutya harimo abiga boarding nyine batashye barahari turi kumwe nyine no kwinjoyinga vaka neza nyine tukayishimira n'urubyiruko bagenzi bacu. Inama nagira abo nyine yaba urubyiruko cyangwa se n'abandi bishora mu biyobyabwenge no mu ngeso mbi, nuko nyine babanza bakareba akamaro bibafitiye, kuko usanga ntako nyine buri wese buriya abafite icyo ashoboye nyine, nubwo abatakirimo, nubwo atashobora kubyina yashobora gukina basket, yashobora n'ibindi bitandukanye, akihuza n'urubyiruko gutya yakunkira n'ubumenyi akanahamenyera izindi nama zamufasha nyine mu buzima busanzwe. Nshimiyimana Emmanuel ni umwe mu bakozi b'urutozi gakondo. Mu ijwi rye aragaruka ku kamaro k'aya marushanwa n'impamvu nyamukuru yateguwe. Ibi ngibi bije gufasha urubyiruko mu ngero zitandukanye, harimo kugarura gushyira hamwe urubyiruko nyarwanda, aho nko mu bihe by'ibihuruko bazajya bari ahantu hamwe bahujwe n'ikintu kimwe, cyane cyane mu mbyino, mu byo kwerekana imideri, mu byo kwerekana ubushushanyi. Ariko uyu munsi kubera imvura twahisemo kujya mu mbyino gusa, kuko nk'ubushushanyi ntibyakwemera, ariko ubundi ni gahunda yo gushyira urubyiruko hamwe muri vakanse bakerekana impano zabo tukabahemba binyuze muri ibyo, kandi noneho tunabashishikariza gukunda ibikorerwa mu Rwanda. Ko ruzungukiramo ko ababyina bazakodeshwa mu makripe, tuzadukoresha amakompetisiyo bahembwe, urumva bizakiriye akazi, abashushanya tuzagurisha ibishushanyo byabo, ndetse n'abadesign mu by'imyenda nawe aduhe design tuzimucururize. Mbega ni gahunda yo gukerea impano mu rubyiruko, twebwe dukoresha izina ryacu bakinjiza amafaranga. Aya marushanwa impamvu zayo nyirizina ni mu rwego rwo kugira ngo urubyiruko rwo guheranwa n'agahinda cyangwa se rwo kwigunga, ahubwo bibafasha no gufunguka mu bitekerezo mu rwego rwo kwihangira imirimo, yaba mu mbyino ndetse no mu bindi bikorwa gakondo bitandukanye. Ni inkuru ya Janvier Kamanzi mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.